Uzajya ugura ba 50, ngiye ngura ba 40. Muri make ubwo 10 ndikuye. Uretse gato, umusoro uvuze ngo? Turashize. Ndaguha 40,000. Urimo satani. Eh. Eh, y'ibiceri ariko. Sister, rata twigendere. Ndakuyamye wowe nyangufi. None se? Ntukarajya winkoraho. Mushenzi we, kuba bitwe abana b'abantu sha. Imana, hari ikintu nshaka kukubwira. Urubwira witinda wa ruzingo. Abana b'abantu ni abafeke. Kumva uri kujyayo wakagabo. Nkwiyame, nkwiyame karyarwo, ntarabona indaya. Ntagire ikintu mbwira. Ako mana nyagasa, uwo gutabara isi yacu. Igihugu cy'u Rwanda kiragiye gipfushije urubyiruko neza neza. Mbese ire nkankusige muramukiye mu bura. Mbese ibyo birakureba? Akuni mbere na mbere ugiye. Ngiye kureba karaye hari haruguru. Kuko karangamirwa kugira ngo nimeze neza muri aka gatondo. Sorry. Reka ye. Harya nkubwiye ko ngiye kugura indaya. Ubwo bujumba mbese rero. Numva igihe uba wamere. Ese ko mbona ufite agatima kabi? Ubwo ngubwo iyo ndaya ugiye kugurira guha. Ngiki? Ahabwa akato, birakureba se? Ntabwo bindeba, ariko ntabwo bikomeza kumfata. N'ikindi gihe ntukazajya umenyera. Kandi ubwo ngubwo biratangiye, umunsi umwe ngewe tuzarwana. Ubugoryi uba ufite. Ah, salamu mwandayo. Kararinga muri side wa nkima. Akisoma mukobwa, ari ikintu mbese ntabwo muri indaya. Niyo waba uri nta muntu wajya kurara n'ingurube. Ata wandayo nangahe? Karare ku musambi uhesheje inshinge wiseguza ibikwasi wasiha. Aho bigeze nta kantu nkeneye kumva kanyugiraho kavuga ngo indaya nangaye, nubwo twaba turizo nta n'umwe mwabona. None se nshaka kukubaza, niba iryo zina muryanze, basi tubwire ibyo tubahamagara. Kangara mu gihugu cyose ubura ushinga amaguru. Kuko se ko mufite umutima mubi? Twagiraga mwiza se tukumaze iki nawe cyangwa? Ntacyo muri butumarire, kuko n'ubundi ibyo mwamuri butumarire twaba turi bukwishyure. Ikiguzi twaba twabahaye cyaba kingana n'ingano mwaduhaye. Usubye utubera ku musozi, mwashaka bawushyira ku 1000 watoye gusa, nta mafaranga ugira. Niba ukubwiye ko ndi buguhe 1000? Ntabwo nyine urampa 500. Satani. 50 wowe, ahubwo gira vuba vuba tugende. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwo? Agenda inkokora nkuru yuzuye, ntabwo ndi umwana wirirwa wirukanka inyuma y'umuntu kubera senka, ariko sinkirya bombo. Urabona amenyo ntarameze. 50,000 ntabwo yashaka. Eh, ahubwo tujyane wenyine, wari unankindire nanjye nzabona igiceri cya senkani gusa. Umva ko se mwana asigaye afite agaciro, ahubwo tugende. Ushaka umuntu wakagabo, nta kibazo ufite. Ikibazo kigenda gite, kimeze gite? Ako se undi uragira ikibazo gute kandi nawe ubwawe uri ikibazo? Kandi Kuko mwaretse kurwana. Ahubwo mukobwa, 40 twigendere. Ntiwumva ragaze uba umuntu w'umugabo. Eh, buriya genda umugabo. Uzajya ugura ba 50, ngiye ngura ba 40. Muri make ubwo 10 ndikuye. Uretse gato, umusoro uvuze ngo? Turashize. Ndaguha 40,000. Urimo satani. Eh. Eh, y'ibiceri ariko. Sister, rata twigendere. Ndakuyamye wowe nyangufi. None se? Ntukarajya winkoraho. Mushenzi we, kuba bitwe abana b'abantu sha. Imana, hari ikintu nshaka kukubwira. Urubwira witinda wa ruzingo. Abana b'abantu ni abafeke. Abasista muri mu kazi se? Yego. Nangahe? 1000 1000. Urimo satani. Urete monde sha. Uyu nguyu numeze neza n'undi bujyane. Turashize. Njye sinajyana n'igice. Are you playing? What type of Ataba twigendera. Kiba kimaze igihugu shenzi. Liza nari bihave kugenda, turaza guhura. Sasa so sawa nyine. Sorry bro, sorry, sorry, sorry kabisa, sorry, sorry. Ako biratangiye wakimara. Urabona inoti 1000 nayo nayibuze ku buryo ndiye abantu warana umukobwa. Ahubwo se njye wabonye nari nayibuze n'amafaranga nikora. Ntabwo uri buze kunya. Kubera iki? Kubera umunwa waba wazanye ugatuma badukatira. Ubu ibyo bintu ugomba kubinsobanurira. Sha, uramfata. Sha, satani. Ako se biratangiye, tuzarwana kugeza kangahe? Ibintu byanjye bihora bitangira abanyita biratangira. Bivuze ngo nibwo bigitangira, ntabwo twari kwakagwa. Reka ye. Ibintu by'imirwanire n'ibintu by'imisero nibyo byanjye. Ubu ngubu tugiye kurwana mpaka kugeza ejo. Sawa. Kuko njyewe nta kuntu baba waba utumye bantwara icyana nka kiriya ngewe ngo ubime. Hanyuma ajyana nabuze 1000. Hanyuma Niyo yari ku 50,000 nari kubimwishyura. Njye niyo yari ku 100,000 nari kuyamwishyura. Wampase nkajya kuyinywera mudunda ubwonko hano haruguru. Hanyuma njye wayamaye se njye nkajya kuyanywamo inzoga?